uburabyo sariko wowe sinkubure. Guys, wenda hari ibintu byinshi umuntu ashobora gushingiraho, ariko se koko unconditional love ibaho? Sha, sinzi niba ubu ngubu ikiriho pe. Ariko bayiteza mama shenge, kangutura karabo. Hi guys, mumeze muke bantu bacu bakunzi ba Ruganze TV show. Twagarutse mu bitwenge byinshi fiora sege. Muraho neza. Muraho. Nuko nishimye, niyo mpamvu ndi guseka cyane. Wow. Kandi nishimiye ko nje kubana nawe muri Ruganze TV show uyu munsi. Turagarutse mu kiganiro Ruganze TV show uno munsi, murabona ko ibintu bimeze neza cyane, turabakunda cyane, tuba twabateguriye ibintu byiza. Ikiganiro cyacu abantu bamaze kugiha like ko ari ikiganiro kibafasha cyane. Ni ibintu byo kwishima. Bakomeze badusharinge no kuri bagenzi babo, bakomeze bibe. Bakomeze badusharinge ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Ndi Muhire psychologist, ndi kumwe na Miss Ruganze, umusizi wacu Fiete rwose. Aba yagafashemo cyane tugenda tuganira tureba ngo ese ni iki twakora, ni bihe biganiro twaganira gute kugira ngo ibiganiro byacu byungure sosiyete, urukundo rukomeze kuganza, kugira ngo umusaruro rero Fiete ushobora kuba ugenda ugerwaho iyo abantu batangiye kutubwira ati wow clash ibintu biri kugenda bidufasha. Nibyo rwose. Nibyo rwose, sibyo cyane. Aha, sasa do you know what we call unconditional love? What? Ese abadukurikiye unconditional love murayemera? Mwemera ko unconditional love ibaho kandi ikaganza nyine? Yes, uze kujya muri comment nawe utubwire ngo unconditional love ni ikintu cy'ingenzi cyane, n'urukundo rudafite ikintu rushingiye ubundi nimba ntibeye, sibyo? Ya cyane, nashatse kukubwira ati wa nashatse kukubwira nti wa bivuze no mu Kinyarwanda ko hari abadukurikiye ibyo byongereza byacu batabyumva neza nabo bakabasha kwisanga mu kiganiro. Yego, twese tubikora kwikubita. Unconditional love, urukundo rutagize ikintu na kimwe rwubakiyeho, rutagize nyine ikintu rushingiraho. Yego. Ntukunde umuntu kubera ko kubera guhiki cyangwa se kubera meze guki. Guys, wenda hari ibintu byinshi umuntu ashobora gushingiraho, ariko se koko unconditional love ibaho? Ha, sinzi niba ubu ngubu ikiriho pe. Ariko bayiteza mama shenge, kangutura karabo. To love each other unconditionally. Yeah. Nta kintu na kimwe ushingiyeho. Kera mu Rwanda urabizi ko bajyaga bazana umugore mu kirago. Atazi niyo agiye. Rura rukundo ruri unconditionally. Rura rukundo kubera ko wabaga ugiye ahantu utazi ngo ni umuntu w'inzobe ngiye kubara nawe, ni umuntu w'igikara, ni umuntu ufite amafaranga, ni umuntu ugize ute. Hari indirimbo ya Andy umuntu nkunda, hari ahantu arimba akavuga ngo yitwa nyine indirimbo yitwa Mine. Rero hari ahantu agira akavuga ngo mbese nahera he ngusiga, I am yours and you are mine. Na burabyo sariko wowe sinkubure. Urindirimbo nandikiwe n'ibiganza bya Rurema. Now I believe in love, believe in love. Sinzi gera na rimwe gusaba guhinduka. Oh honey, I love you the way you are, cause I promise your father to take care of his daughter, and I promise your mama to never break your heart, to love you unconditionally. Hey, ako niko twari dutegereje. To love unconditionally. Yeah, nyine ndayikunda cyane nanjye mba numva mfite ukuntu iri kunkoraho. Ikiganiro cyacu cyise kikwibutsa, ubu nadutayemo uraturirimbira abakunzi bacu itubaha akantu ka bien ko gutahana, bakababwira bati mukunda abakunzi banyu unconditionally.
nakuzajya njya maji kugira ngo nzagire ijwi ryiza reka ndi umuntu w'umwigana biragoye urabizi sevre ijwi rinizuko rikomeye riri hard yes karagaciyemo fiete nyina wayanyujemo n'utuntu nkutu ngutu nyine kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza ariko turacyari kuganira ku kintu cya ni condition okay kubera gukunda music nyine hari utuntu ngenda numvamo tuvuze kuri unconditional love nibuka mine by andi umuntu ko yavuze ngo yasezeranyije papa wa uwo mukobwa ko azamwitaho asezeranye na mama we ko azamukunda unconditionally kandi koko nyine hari ababisezeranya ariko ntabikore kubivuga se niko kubikora uko kwiterera oya wikwishyira hejuru witanga amasezerano mutazasoza ahubaye intati byibuze n'ibinanga uko gutandukana kuzaba atari wowe uguteye ntibizaba ari wowe biturutseho abantu benshi barabivuga ati nzagukunda banzi baganye nzagira nte si bya bindi se byo kwiyemera shutu nzakugurira iki n'iki ibyo byose wa mugani wawe banza ubitekerezeho nimba koko nyine ibyo bintu uri kwiyemeza uzabishobora hanyuma ukunda uwo mwari cyangwa se ukunda uwo musore hanyuma mukundane rwose urukundo rwa nyarwo ariko tugaruke fie wari ugiye kuvuga kuvuga ati buriya ahantu bikunze kugaragarira ni muri cya gihe wankunze of course wenda nibwo nkirangiza kwiga ndi umushomeri ndaho ndasekeje tank se ndababaje kuri bamwe uraje urankunze okay ukambwira ati nubwo uri umushomeri nta kintu ufite tuzabinyuranamo ndagukunda cyane ntabwo nakureka kubera udafite ibintu ejo sindi kubona kuri telefone noneho kubera no kubura amafaranga y'amayinite nkatira telefone nkaguhamagara nkumva yitabwe n'undi muntu nkanjye wundi runaka nese wurinde burabura nkababara nawe ukandusha kurakara ndi kubikubaza ngasanga noneho wa wundi wansimbuje arandenze biba bivuze ngo gafifi ku ruhande wasanze ufite amafaranga nyine byibuze muri mu ntera zijya guhura ukuntu nyine bwa bushomeri bwanjye ntabwo washoboye kubyihanganira ntabwo wambwira rero ngo bimwe wansezeranyaga unconditional love nubwo ndi umushomeri kuzankunda byanze ngo yagukunze nta kintu nyine ashingiyeho ariko igihe kirageze kuri siporo utabiranze agiye hari amafaranga hano ikintu ubona mwapfuye gusanya umuntu akagusiga akagenda reka mbanze mbwire abakobwa niba bikunda kubaho cyane agateretwa n'umuhungu ufite nta kintu abuze wenyine nta kintu afite akenshi dukunze kuba aribwo tukiva no mu mashuri cyangwa twenda no kuyasoza ariko muri vakanse dufite inshuti zacu tuganira niba byanze akagusiga akagenda yigira nyine mu bo bahuje ubushobozi cyangwa se abona biri hafi kuza wibabara ngo umwizire ko nshuti yanjye mwihorere wowe komeza inzira zawe ubwo bushomeri ushaka uburyo ubuvamo ukore buri kimwe kuko nta kazi kadafite umumaro hari igihe kizagera yifuze kuba mwavugana cyangwa se abibona ko bwa bushomeri butari akarande kuri wowe yego donc ni umuhigo mwiza ni umuhigo mwiza akenshi iyo umuntu bamutaye gutyo agira depression akumva ubuzima buranze akumva nyine atangiye kwiyanga ariko iyo ukoze cyane ugaragaza ko hari mitano nk'iyo yagusize nka gutyo ugakomeza uri kurira shiri ntabwo wabinkora ibuka bimwe wansezeranyije uko ni ukumwinginga aragusuzugura avuga ati nareba nzajya ngenda mutende kuko nishakiye n'inda anyinginge mwihorere ukomeze gahunda zawe ukomereze gahunda zawe umureke nyine wikuruka inyuma ye byagusize ntabwo wakwingingira umuntu kugukunda kuko urukundo ntabwo ari competition nta nubwo ari ikintu kingingwa urukundo ni ibintu byizana mu marangamutima ya mwembi ntabwo ari ibintu wowe uforuse hagati yayo ujye utuza umwihorere ukomeze ushakishe ejo n'ejo bundi bizaza hari nubwo wamurengaho umwereke ko wari ushoboye wenda yahunze ubukene nyamara
wari ufite ubukene afite amaboko yo kuba yakora akigaragaza ko nyine ikibazo kitari ubukene kuba nta kintu afite ahubwo ikibazo cyari urukundo rwaje gashaka ya of course birababaza ariko ntago ari ibintu byakabaye biduherana ngo duheranwe nabyo kumve ko niba badutaye buzima bwacu burangiye tubundi ntago yankunda nafite amafaranga no yego ejo bizaza ejo bizaza guys buriya hari ikintu waruvuze uti yankunze wenda ntara nawe kenshi abataragira ikintu agera hari kuko agenda kigera akabona ko mutari kuri levo zimwe ariko ikintu waruvuze burya guys kubwira umuntu ngo uramukunda ukanagerageza mu buryo bumwe nyine ukagumya ukavugira ko umukunda ntago biba bihagije niyo mpamvu tugenda tugaruka ku ngingo zigiye zitandukanye se niki wakora kugira ngo urukundo rukomeze rukure ese niki mukwiye gukora kugira ngo ibintu birusheho nyine gukomera mukomeze mushyireho itafari kurindi mwubake urukundo niyo mpamvu tugenda tuganira ku biganiro bitandukanye nukumva ikiganiro kimwe ngo birangirira hari ibiganiro byinshi bigaruka ku ngingo zitandukanye nimba mukundana nta kintu mufite dufitemo ibiganiro bivuga uburyo mwakwiteza imbere nk'abakundana mukagira ku iterambere mufatanyije kugira ngo ntihazabeho ikintu cyo kurambirwa cyane ntihazabeho ikintu cyo kurambirwa nimba nta mafaranga hari none aha maybe tomorrow amafaranga azaboneka nimba nta kazi ejo kazaboneka so iyo utakaje rero kwihangana ushobora kugenda ukazagaruka ureba inyuma ibintu byaragize ute byarageze wandabaga kandi warabisize nyine uvuga uti ishanda abona we nta kigenda guys urukundo ruzamo kwihangana ariko hazamo na commitment ya niba byanze wa kwiga uburyo bwo kwiga kubaho utamufite aho kugira ngo wige kubana n'igikomere cyo kuba yaragusize yego ibyo nabyo tuzabitegura ibiganiro ariko ngira ngo ibiganiro byacu biganira ku buzima bwo mu mutwe hari ibibazo biterwa burya no na break up kubura umuntu wakundaga n'igihombo nk'ikindi no gufusha umukundi n'igihombo birababaza cyane so guys hari n'abantu bakenera abatherapist kugira ngo babashe kubafasha sure rero aho kugira ngo ubabazwe n'icyo kintu kibaye twaganiraga ku kintu cya unconditional love nibyo koko unconditional love irashoboka ariko nanone biterwa n'uburyo mwihaye umurongo kandi nanone turagaruka tukayishyira nko kuri 80% kubera ko kenshi umuntu akundira umuntu hari icyo amukundiye hari icyo abagukundiye ariko wenda kitabuza urukundo rwanyu kuramba kuko hari abashingira ku mafaranga hari abashingira ku mitungo ariko ibyo birashira n'ubundi ikiza rero kundira uwawe ikintu kiri natural uwo ari we ubushobozi umubonamo cyangwa se amarangamutima umufitiye nta kibazo ariko nanone irinde kureba kuri bya bintu birangira bifite garante nicyo buriya unconditional love itizanamo exception abantu bagira ngo kuba nikundiye umuntu wenda w'igikara of course ndashaka umuntu w'igikara niwe uhuye n'amarangamutima yanjye nta kibazo ariko ushobora gukunda umuntu w'igikara wahisemo ko ari igikara ariko ukamukunda urukundo ruri unconditionally ariko bitari ku bintu biri natural ahubwo ibyo bintu biza bikagenda nibyo wakwirinda gushingiraho cyane uba cyane reka dusoreza ha guys turabakunda cyane ikiganiro cyo ni Ruganze TV show mba nabanye fiet ndagushimiye cyane ndagushimiye nawe muhire wakoze yego nabadukurikira cyane umunsi kundi mukora like ibiganiro mwakunze ushobora gukora like no kuri iki ngiki ushobora gukora subscribe kugira ngo ujye dukurikiranira buri munsi nyuma ibintu birushaho kugira gute genda neza cyane murabihoshenge tuzasubira muhora n'Imana.